Ya, reka twongere tubasuhuze, inshuti zacu barimo kudukurikira ku mbuga zacu zigiye zitandukanye: TikTok, Facebook, YouTube. Njye ndi Blaze Boy, ndi kumwe na Mutabaruka, ndi Kenisi Blaze Boy. Tabaruka. Karame, ndakumva cyane. Weekend nziza. Ah, kuri twese weekend ya mbere nziza, njye na madamu wanjye mu buriri. Wowe yakugendekeye gute? Siko nta mugore ndazana. Madamu nge yarampfumbase, ariko Mutabaruka, hari ibintu mbona hariya mu muhanda. Bimeze gute? Ndi kuza no ku kazi. Zanyatsi z'iwanyu se? Oya da, twe nta nyatsi tugira, twe nta nyatsi tugira. Byagenze gute? Ndetse hariya ku muhanda, ageze hariya muri rond-point, nsanga bahagongeye igisiga. Izo nkuru wazi none waramukanye, Kenisi we. Nsanze bahagongeye igisiga, abana bagiye bari kugitotora ngo iki gisiga ngo ni inyama ya Satani, ariko bari kuririmba bazamutse. Rega bazamutse uriya muhanda uzamuka hariya kuri hariya kwa ririya duka rya ntuza rya Kamanzi, uracuruza imyenda myiza n'inkweto zigezweho. Ndamubona, Kamanzi. Ndi kumubona. Hariya nagiye kuhahahira rero, Kamanzi ngusetse. Hariya buri gihe ngewe niyo mpamvu nkunda kuhanyura. Kuriya kubona ko byagenze kuriya, wasanga ari imitsiriko yari ari gutsirika nyine kugira Oya. ngo muve mu marembo ye. Amazi akunda kwamamaza. Niryo banga. Akunda kwamamaza, niryo banga. Okay. Mutabaruka, ariko Mutabaro, aguciye mu ijambo, ngo ufite indirimbo wakoze. Wakoze indirimbo da. Yarayikoze. Ahubwo sinzi impamvu utaraza kuyitumurikira hano muri studio zacu. Iyo ndirimbo rero irahari, bayita "Ndagukunda Bye Bye Muhoza". Ndagukunda. Bayita "Ndagukunda Bye Bye Muhoza". Nase ubu twayibona kuri rubuga ya uploadinze kuri channel? Ni kuri ya channel mushyiraho yitwa Blaze Boy? Niyo Yuriya channel. musore witwa Blaze Boy. Ah, mwana na azi kuririmba. Mwese Matabaro, mubyisanze mute kandi ushaje? Gusaza ni mu mutwe, gusaza ni ku mubiri, ntabwo ari mu mutwe. Ku mubiri, ntabwo ari mu mutwe. Ubwo uzajya gukaraga indege muri arena bakoresheje igitaramo. Ahubwo ubukene buranyishe, inda ziranyishe pe. Inda ziranyishe pe. Utabaro, kugira ngo usetse abantu badukurikiye. No mu mushatsi zirimo. Reka reka, ese Mutabaro, rwose turagusabye tunyurizeho akantu gato agapera. Ah, aho rero kugira Ariko Mutabaro, warwaye ibiki? Mutabaro, warwaye ibinyoro? Bwa bukene, iyo ubukene buje n'imyenda ziritanyura. Ah, gusa ntabaciye nanjye mu ijambo. Ah, iyo ndirimbo, reka ndeke kubicisha amafemba. Aya, tunyurize Mutabaro. Kabanyurizemo. Nubwo mwumva mvuga rino jwi mukagira ngo niryo ryanjye, ntabwo ariryo ryanjye. Reka da. Uri Satani se ko ari yahinduranyaga amajwi? Oya, nanone ntabwo ndi Satani. Nose Satani yicara n'abantu bazima? Ubwo wabangize dayimoni. Oya, reka manze mbashyire. Twagiye. Urukundo ni nzira nziza si kandi ni nzira nziza, ntabwo nari nzi yuko waza mu buzima bwanjye nyine. Sinzi kera kandi ngutesha umutwe, ntabwo nzigera ngutererana. Uri ndahari kandi ni wowe nihereye. Oh, I can't know rukundo rwanjye, sinzigera ngutererana, ntabwo nkusize wenyine. Zaba ubuzima buriho, zaba niho nzatura, intekerezo zawe ziba muri nge, na ntuzi never never ye tuzajyana. Hey. Abantu batadukurikira babayobatewe. Ese Mutabaro, tubwizanye ukuri, iryo jwi wakoresheje ibiki kwikonze kw'icyo kijwi cyawe gisarara kirimo amakona wagira ngo ni imikuku? Mutabaruka, Mutabaruka, oya, Mutabaro, Mutabaro, Iryo jwi riyunguruye gutyo, Warikuye? Nakubwira ngo gana ari ahantu nagiye kuri iyo studio y'uwo musani bita Blaze Boy. Iyo studio iyungurura amajwi neza cyane kandi ku giciro gikeya cyane, igiciro gikeya cyane, ntabwo ari igiciro kirekire gikaze. Iyo studio wayisanga kuri Facebook, kuri TikTok, kuri Instagram, izo kuko baba bamukurikiye kenshi. Ni ukuvuga ngo iyo wanditsemo Blaze Boy uhita ubona ibikorwa byose akora. Ye, uhita ubona ibikorwa byose akora. Mutabaruka, ese Mutabaro, Indirimbo waba warayitunganyije mu buryo bwa audio, warayikoze neza, wayijyanye muri studio irakoze? Ku bw'ubushobozi bukeya ntabwo ndayijyana muri studio ngo babanze bayigirire amashusho yayo. Nayikoze audio, ni audio. Ariko kuri YouTube umuntu yayibona, kandi ndabizi ko Mutabaro, oya, ntukambeshye ngo ni ubukene. Mutabaro, njye bitewe iyo ndirimbo ndaza kuyumva, ninumva ari nziza, njye nemeye kugukorera video y'iyo ndirimbo. Ah, urakoze cyane rwose. Urakoze cyane, ariko Mutabaro, sha, ni ukuri, sha Mutabaruka, hango mu karere ka Nyabimata. Kanye? Ka Nyabimata. Nyabimata ni hehe? Ngo niyo, sinzi. Nyabimata hagize ntazi se noneho. Ako Mutabaro, urwo ruhu rw'inda ntuzarukuraho? Ntabwo nzarukuraho kuko nirwo rwizanye. Mutabaro, aha, ese watabarutse n'ibyo bintu uri kwishimara, ko watabarutse byinshi, ko kuri Mutabaro watabarutse n'ibyo bintu uri kwishima? Nzatabaruka kabiri se? N'ubu ngubu ndi gutabaruka. Ese ndishimye, ndatuje se? N'ubu ngubu ndi gutabaruka. Kandi Mutabaro, iryo zina ryawe ndyibazaho pe, narabikubwiye. Wakibaje ko ryawe. Iryanjye ryo rigutwaye iki? None iryanjye ryo rigutwaye iki? Mutabaruka, Mutabaruka. Mutabaruka rigutwaye iki? Ndakubaza, Mutabaruka rigutwaye iki? Aha, tubireke. Tubireke, tubireke wa muntu we. Tubyihorere da. Tubyihorere. Tubyihorere rwose. Reka tubwire abakunzi bacu. Mutabaro, siga siga, reka tubwire abakunzi bacu ko mu kanya tubaye tugiye muri pause, yagiyeho umwanya w'amakuru, turagaruka tuganira ku nsanganyamatsiko y'ibintu biri kubera muri uyu mujyi. Ejo bundi ku kidege cyafotoye umuntu ari kunyara ku muhanda. Ikidege? Izi ngizi ndi kumena se? Oya, kidege ziriya za drone ahubwo. None zisigaye zifotora n'abantu bari kunyara? Emma Claudine se uyobewe ko gahunda yayigize ko bazajya bawufata uri kunyara ku muhanda? None nanjye nijoro nagiye ku muhanda, wasanga bari buze kundeba da, ntabwo bari buze kundeba. None. Ntibatangaje se abanyeye ku muhanda? Tuzaba tubicisha hano kuri YouTube yitwa Blaze Boy. Kuri Blaze Boy. Turebe rwose ibyo bigabo byagiye kunyara ku muhanda pe. Reka tuba tuharetse hagiye mu mwanya makuru turagaruka Ariko tuvuga kuri izo ngingo. Ariko yego kubera mbakunda, yego hari indi ndirimbo ngiye gusohora. Yego ntunyemere nabashyiriyeho nk'akarinye Ako kamwe. Mutabaro ubaye Bruce Melody. Bruce Melody namurenze ubu ngubu, ndi ku rwego, navuga ku rwego rwa ndera ubu ngubu, nanjye ngiye kugera ku rwego rwa Blaze Boy. Koko se? Blaze Boy niwe witinze muri iyi minsi. Shyiraho twumve Mutabaro. Gira vuba tutarya iminota y'abandi. Ndabona amasaha yakuze. Shyiraho turebe Mutabaro twumve. Yo ji, ibyo bazakora byose tuzabisimbuka, imitego badutega tuzayisimbuka. Imana niyo ikomeje kudutiza akanini k'ubu buzima. Inzira tunyuramo ababyeyi bacu nibo baziduteguriye. Uragira ngo ndenze wose? Ntabwo wanyishyuye. Wanyishyuye se? Ntabwo wanyishyuye. Umwuka nawe urabarwa, iyo ndi muri studio uba uri kubarwa. Mutabaro ubaye Bulldog. Nakubwiye ngo abo bose nabarenzeho, ngiye kugera ku rwego rwa Blaze Boy. Uwo musani. Ko Blaze Boy uvuga ntazi njyewe, ntazi nge KNC wa Blaze Boy ntazi ni KNC uri iki? KNC uri iki? Ndi umunyamakuru. Uri umunyamakuru wahe? Wo ku kinyamakuru cyacu. Cyanyuze kimeze ute? Ndakubwira ngo niba ushaka kugira ngo wagure ubwenge bwawe n'ubumenyi bwawe, gana kuri channel bita Blaze Boy. Ahaha. KNC uri umunyamakuru? Yego. Nawe gana kuri Blaze Boy urebe agashya utuntu ari gukora. N'abadebeni ngira ngo Mutabaruka. Oya, n'abadebeni ngira ngo bari kumwigiraho kuko ni umwana ufite ubwenge, ufite ubwenge. Mu miririmbire. Mutabaruka, umwana ndamushaka. Uramushaka? Ndamushaka. Okay, ndaje nguhe nimero ziwe mu kanya. Izimpe rwose. Si izi ndi kubona hano kuri écran yacu ha? Eh, dore ni izi ngizi. 079 16 51 229. Muhamagare aragufasha buri kimwe cyose wifuza, Blaze Boy. Yashobora kwamamaza? Kuki? Reka. Aramamaza, yamamarije Kayonza, araza Kayonza n'ejo bundi ahubwo bagiye kumuhereza n'ikindi kiraka cyo kwamamariza hano muri za Tour du Rwanda hano y'amagare. Koko se? Yemwe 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 yemwe. Iby'akazi. Uwo mwana nimumwiteho. Abajene nabo bakirigita ifaranga. Twabwiye ko nomero ze ni 079 16 51 229. Mumufashe abamamarize, kandi nawe mumufasha kugira azamuke, abone ku mafaranga, akore n'indirimbo zigiye zitandukanye, yagura ibikorwa bye. Niko tugire abasitari bazaza, hato tutazajya muri bibiri na mirongo itanu na kangahe, muri 2050 nta musitari mu Rwanda dufite. Ubuhanzi nihaye bugiye kunsigamo inzara. Yose uyajyana muri studio. Yose, n'ay'umunyu yose, n'ay'isabune. Umugore ntaza gukora mu majigo. Na murongo yarandongoye se? Naramurongoye, ntabwo yandongoye. Wowe se? Ahubwo ndi kubona mpamagaye. Banza umwitabe, turagaruka tuganira kwa cya kiganiro cya cunga umuhanda isuku hose turange, tureba abo bantu bafotowe na zira drone ari kunyara ku muhanda, kandi rwose ntabwo byemewe. Ndagira ngo nkubwire ngo utwaye ikinyabiziga cyawe, cunga neza ko nta mugenzi ugenda uta ibicupa mu muhanda, ndetse biba ngombwa ugendane na poubelle, kuko poubelle mu modoka ni nziza cyane. Kandi tubabwira yuko twakora contrôle y'ibinyabiziga, tukirinda imyotsi ijyanwa mu kirere ihumanya ikirere, kandi u Rwanda rwacu tukarugira paradizo. Reka mbabwire ngo ciao ciao, tubonane mu kanya.